Halo, amahoro amahoro y'Imana bane namwe adukurikiye mwese muri aka kanya kigano ni heart to heart ndi kumwe hano na mugenzi wanjye Bruce Mugabo gendiriza kamikazi ngira ngo umaze kumenyera kigano cyacu twagiye tubabona ko mukurikira kigano cyacu mukatwandikira mutubwira ko cyabakozeho turabishimira Imana cyane Bruce ni byo kwishimira no gushimira Imana cyane rwose ko hari naho twigeze kubivugaho cyokoze igihari cyane riza nge mpita ninjiramo cyane uyu munsi hari umuntu turi buvugeho cyangwa turi buganireho ariko ndi kumva nange nabaye nkawe wabaye nkawe tutabatindi rero inkuru uyu munsi murabizi ko tugira inkuru z'urukundo na Kristo dufite inkuru y'urukundo na Kristo w'umugabo navuga ko ari mu bantu nabo nzi na bahafi kuko burya muzabibona ko ntago dukunda kubazanira abantu ngo nuko hari abantu b'abastari se cyangwa se nuko ari abantu twumvise ikintu runaka kenshi n'abantu tuzi dushobora gutangira ubuhamya kuko muri kiganiro hatuhati ntago dukwiye kuza gusa ngo nuko twumvise inkuru ahantu ngo tuyizane tuba dushaka kumenya ngo se koko iyi nkuru niyo n'impamo twayishingira nayo ntago ari views tuba dushaka se cyangwa zigezweho cyane ariko mu byukuri tuba twifuza ko tutazazana ikintu hano tukasanga twa kwafinyika abana amazi niba mba kenshi muzabona ko tuzana inkuru z'abantu natwe tuzi twashingira intaye niko bavugana urugendo rwabo mukibundi bavuga ngo nuko bashingira intaye nabashingira intaye umugabo rwe uyu munsi yitwa Pastor Alain Guy navuga ko ndamwita pastor kuko ni umushumba wa worship ni nahantu nkorera umuntu w'Imana nange muri New Life Bible Church so rero nkaba nishimiye ko uyu munsi dufite kumva noneho inkuru y'urukundo na Kristo kandi nange ntago nari nyizi inkuru ye mu byukuri namubonye akijijwe mumenya ayobora kurabyo no guhimbaza kandi akabikora mu buryo umureba wese abona ko ari umuntu wahuye n'Imana nawe ari muri babantu bahagarara imbere y'abantu baririmba ntubari ubona ahubwo ukabona harandi anakwinjiza hari ubwiza bw'Imana budegaja bubavaho kandi ukabona harimo guca bugufi kwinshi ntabwo araho kugira ngo washyushye urugamba nkuko abenshi twabibayemo ari entertainment ushyushye abantu ariko we arahari kugira ngo abe igikoresho Imana imukoreshe amen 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 iyo nkuru se buriya abantu niri bafashe cyane irabafasha cyane cyane ko Alain ubundi mu bantu nari nzi kandi koko muzi na mbere nge muzi na mbere niyo mpamvu navuze ngo nabaye nkawe n'umuntu nari nzi nubwo ari atakumbwira ko akijijwe nari kwibaza gusa ko akijijwe yo mukurikire rero kiganiro ni heart to heart inkuru y'urukundo na Kristo y'umugabo Alain Guy he's on go Pastor Alain Guy Muhire n'umugabo ufite imyaka 34 akaba yubatse. Yashakanye na Akiwacu Linka mu mpera z'umwaka w'2020. Pastor Alain ni uyobora umurimo wo kuramya no guhimbaza Imana mu itorero rya New Life Bible Church. Amashuri abanza yayize muri La Colombière naho ayisumbuye ayiga muri Lycée de Kigali na Lycée de Kicukiro. Pastor Alain kuri ubu arimo kwiga theology muri Africa College of Theology. Akaba kandi anafite impamyabushobozi ya kaminuza yakuye muri kaminuza y'u Rwanda mu ishami ry'ibinyabuzima. Pastor Alain uvuka mu muryango w'abana barindwi niwe muhungu mukuri wabo. Uyu mugabo akaba yaravukiye kandi agakurira mu Rwanda mu mujyi wa Kigali no gutapfa kubikeka bitewe n'uburyo avuga kandi akanaririmba mu Cyongereza. Nakuri hano i Remera muri Rukiri cyane rwose. Agiye utarengiye kwiga na ndongera ndagaruka navuye mu rugo njya mu rwanjye. Pastor Alain akiri muto yari afite izihe nzozi. Nakuze nari n'abashiki banjye so nari umuntu utese ntago natekerezaga cyane by'ejo hazaza ariko mu ishuri kureba amafilime nza kugira ikintu cyo gukunda kubaka nakuze nshaka kuba umu ingenieur architect kubera birasikije ariko yari kubera filime narebye mbona umugabo wishushanyirije inzu arayubaka mbona ni byiza numva nanye ndashaka kuzaba mu nzu niyubakiye so kuva ubwo ibitekerezo byose bigenda muri iyo direction hanyuma nza gukora ikosa tugiye gufata option muri Troncoma fata biologie na chimie cyo giye niko bahitaga biochimie aho kugira ngo mfate math na physique nangaga imibare cyane na physique ariko icyo gihe byari byoroshye kwiga kuko twabyigaga byose me washiraga cyane imbaraga kuri biologie na chimie so bari byo mpitamo ko nibyo nakundaga so biba binjyanye mu yindi direction ngeze muri kaminuza barambwira ntago bishoboka ugomba kuba warize imibare na fizika cyane kurusha uko wize ibingibi wize
subgiyo dream birarangiye izi nzozi yari afite zo kumwubatsi abonye ko zitagikunze yagerageje kureba ko byibura yakwiga ibijyanye n'ubuganga nabyo ntibyakunda birangira yizi binyabuzima byarambabaje cyane kuba yako ni ibintu nashakaga ni ibintu nari narashatse igihe kinini numvaga ari byo bintu nzakora nyuma yaho ariko yaje gukunda ibinyabuzima cyane igihe yarimo byiga nyuma naje kuyikunda cyane naje kuyikunda ariko ntago yari yo ntago yari amahitamo yanjye ya mbere ariko ni Imana yari ifitemo gahunda uyu mugabo wimariye mu Mana umubonye ushobora kwibaza ute se hari ubuzima yaba yarabayeho ari kure y'Imana nakuze kuva nkiri umwana papa yajyaga gusenga tukajyana papa wanjye yitabye Imana mfite imyaka 8 so nari nkiri mutoye before mbere yaho ngaho ndabyibuka rwose buri cyumweru tujya gusenga ntago nari nzi Imana ariko nari nzi ko Imana ihari kandi ko ku cyumweru ari umunsi wo gusenga amasakramento narayishakiye yose uko ari atatu nabatijwe ndi mukuru amabwa karisitiya ndakomezwa byose mbyishakira kubera ko narabikundaga nubwo ntari nzi ibyo ndi gukora iyo mbireye byo nsubije imaso inyuma mbona ari Imana yari yanshizemo icyo kintu cyo gukunda Imana mu buryo ntarisobanukiwe icyo gihe ariko yari fondasiyo kandi byarananndinze hari ibintu byinshi ntegeze nkora kubera ko nari mfite gutinya Imana gukunda Imana nubwo ntabyumvaga ibyo ari byo but at least hari ibintu byinshi abandi bana bakoraga narebaga nkumva nyine makes no sense ibyo yarabikomeje kugeza ku myaka 13 yaje kuva kuri urwo rwego ate rero umushyange mukuru yari amaze kumenya Imana ku buryo yari atarakijya gusenga by'imihango yigira gushaka Imana ku giti cye so rimwe ntumira hano yasengeraga muri za temple kigeri kibiremera kandi avuga ko rwose ni dimanche tugomba kujya mu rusengero kuki tutajyana reka mukurikire ngende ndebe ndagenda so umuntu uvuye muri Eglise Catholique w'umwana ujya gusenga akigumira hanze kubera ko wenda numvaga nyine ari byo bintu nkunze kujya ku rusengero kuba ku rusengero kwicara se cyangwa kuzerera hanze ariko dimanche yari munsi so ngiye tujyanye muri za temple harari muziki harari umuziki bwa mbere nari mbonye umuziki mu rusengero ni ibintu bitabagaho bari gucuranga barabwiriza ndicara ndakurikira sinasohoka numva birantunguye icyo kintu nicyo nibuka ndi mu rusengero dutangira amateraniro yaranatinze kubera ko baratindaga kabisa ariko nta munota n'umwe nsohotse ngo njye ku bwiherero byari bitangaje icyo kintu nicyo cyatumye mpaguma so no ku kimwe cyakurikiye nsubirayo hari nabonaga hari ibintu biri dinamike bihinduka bitari ibintu bimwe gusa uyu munsi habwirije uyu ejo habwirije uyu nguyu ari kuvuga ku buzima bwanjye nkumva ari kuvuga ibintu bisanzwe ntago ari kuvuga ibintu byo muri Bibiliya gusa aravuga n'ubuzima busanzwe bwo hanze anyuramo nkumva ni ibintu biri kundeba biri kumfata directly ku buzima bwanjye wakongeramo n'uwo muziki wakongeramo n'ukuntu nyine abantu bari kuvuga baraganira abantu baganira mu rusengero ibyo ni ibiki so ibyo bintu bituma nkomeza kujyayo hanyuma nza kwisanga ariko nsigaye nsengera so nk'ubu tuvugana ntago nakubwira igihe nakirijwe ntago nkizi kubera ko ntago yari process yo kuvuga ngo uri umunyabyaha byarangiye ubaye umukristu urakijijwe ibyo ntabyo nzi ngewe kubera ko yari byari ibintu nibwo buzima nabagamo bwo gukunda kujya ku rusengero gukunda Imana nta bintu bibi najyagamo bikomerezaho ku buryo ntago nzi igihe nakirijwe hari abantu bameze nkanjye batandukanye ariko byari kunshimisha iyo nza kumenya igihe bwa mbere nakiriye Yesu umwami n'umukiza me ntago icyo gihe ntacyo nzi kandi ibintu byakomeje biba uyu munsi nkajya imbere ejo nkongera ngasubirayo
kugeza nyine gihe nasobanukiye yuko inshuro ngiyo ntacyo bivuze ndekeraho. Ushobora kwibaza ngo niki cyatumaga ahora ajya imbere kwakira Yesu uko bahamagaraga abashaka gukizwa? Nari mutoya nasobanukirwa ibintu by'Imana cyane. Urumva nari mfite imyaka nka 13-14. Sinari narasobanukirwa cyane. So iyo najyagayo byari umuntu yabwirije aturutse umuntu yaje avuye mu Bubiligi yarabwirije. Nkavuga ati ni ntajyayo ndabancitswe. Yamagara abakizwa nkajyamo ejo hakaza umuntu uvuye muri Israel nkavuga ati noneho karabaye. Uyu nguyu yabwirije ni ntajyayo ibintu sinzi. Nkabasubiyeyo gutyo nta kintu special cyabaga cyabaye nuko gare hari ari mu bwana bwo gukunda Imana nyine cyane wumva ushaka Imana ariko utazi ibyo urimo. Mu mwaka w'2002 nibwo yabatijwe mu mazi menshi. Icyo gihe yaramaze gufata icyerekezo. Nkimenya Imana icyo gihe nari ubwo nko muri 2002 ubwo yari mfite imyaka nka 15 gutyo. So nari muri adolescence yandi umuntu uri muri tronc commun muri secondaire. Sabaga ari ibishuko byinshi ari amafete iki gihe ntabwo ari nk'iki gihe cyane none hari amafete menshi kandi bikabije ariko naho yari ahari hari ari ibishuko byinshi amaraso ashyushye ariko nkagira personalite itanyemerera kujya muri ibyo bintu. So Imana yagiye intega imitego myinshi kuva kera ubu nibwo mbibona yagiye ubuzima bwanjye bushira ukuntu. So personalite yanjye mfite ntabwo ndumu introvert cyane sinkunda ahantu hari abantu benshi. So nabaga nabikwepye byaramfashije gukwepa ibintu nk'ibyo ngibyo kutajya mu mafe ari igihe najyagamo yego ariko si byari cyane ntago nashyuhiraga ibirori n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo cyane ntago byari cyane ariko nabijyagamo ntago byari bikabije. Arangije icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye yitandukanyije n'ibigari bimurinda kujya mu ngeso mbi. Suko namenye Imana ndi mutoya narebaga ibindi abantu bari gukora abandi bana bagenzi banjye babaga barimo nabona si ibintu bikwiye nabona si ibintu bizima. So bigatuma ntiyidentifya n'abo bantu so bakanshira ku ruhande cyangwa njyenyine ku giti cyanjye nkishira ku ruhande kugira ngo ntisanga ndi muri icyo kigare. Sinzi nimba uri kubyumva. So kuba naramenye Imana nkamenya ko bino n'ibi ngibi itabikunda cyangwa se itabishyigikiye byatumye mbyirinda. So nkabirebera kure nkaba nabasha kubyirinda hakiri kare. Ubwo buzima yabagaho ari wenyine nawe ubwe ntiyabukundaga nubwo atari azi impamvu yabubagamo kuko byamubuzaga no kubona uburyo yakorera Imana. Gusa yaharaniraga kwirinda ibigare byamujyana mu ngeso mbi bikangiza ubusabane bwe n'Imana. Byatumaga ntisanzura mu murimo w'Imana ngo nkore ko nkiri kwishaka na nyine kwishaka uwo ndiwe nari ntarisobanukirwa. Byaje guhinduka ngeze muri kaminuza. I remember isengesho nasenze nabw'Imana mbwira Imana ahangaha nta muntu nzi ko kandi nta muntu wari unzi. Muri kaminuza yari ikindi gihugu yari ahandi hantu to be honest. Mbwira Imana nabwiye Imana ahangaha rero ubundi n'ubuzima bushyashya ubungubu. So umfashe mbashe kubundi muntu mbashe kugukorera. So ni ryo ryari isengesho ryanjye rya mbere gukorera Imana. Nashakaga Imana impe ahantu ngira ikintu nkora Imana yarisubije. Kunesubije rero yampuje n'abana. So nagiye nshaka urusengero n'ubundi nasengeraga mu rwe ruhari hari campus yayo i Butare. So njyayo mpita njya muri worship team. So impamvu nagiye muri worship team ni uko ariyo yari irimo abantu b'abajene. Ntabwo nari nzi kuririmba, ntabwo nari nzi gucuranga, ntacyo nari nzi completely. So njyamo kubera ko nabonaga harimo abajene bari branche mbona basa neza kandi mbona bakunda Imana. So njyamo dutangira kuririmba. So bari bakeneye n'abantu. So uko abantu bazaga niko babakiraga uko mumeze kose
ntago bavugaga ngo we ntuzi kuririmba ntuzi gucuranga ntitugukeneye warazaga ukiga so njyayo mfite iyo nzara yo kumva ko ndashaka ko ibintu bihinduka ndashaka gukora ikintu gitandukanye n'ubuzima nari mbayo so umuntu ari kunsanga ibutare anzi Kigali ntago ari kumenya ko ari umuntu umwe iyo myaka itanu yose yamaze ibutare yari imyaka yo gushaka Imana gusa nk'umuntu wari ufite inzozi zo kuba umuhanga mu by'ubwubatsi abonye ko bidakunze byaramubabaje cyane ndakarira Imana ndabwira mana usibi ni ibiki ibintu umurage kwiga ibintu adakunze ko twari kuri bourse ya leta so kaye mu rugo nta bushobozi barafite bwo kunyishyurira ibyo nshaka so nari nagombaga kwiga ibyo bampaye mbwira Imana ndabwira sasa urabizi kuba ndahangaha ntago nzi ko ari uko naje kwiga biology ndakeka ko hari indi mpamvu so muri njyewe ni impamvu ivuga ngo ndahangaha ntago naje kwiga biology ko siyo nashakaga so ndi hano ku yindi mpamvu yo kwiga ibindi bintu so iyo mentality ituma niga koko ibindi bintu like I would spend amasaha yanjye menshi niga indirimbo niga gucuranga gitare niga gucomeka ibyuma ibyo byose niho nafashe umwanya wanjye ndawushe yego najyaga mu ishuri bien sûr najyaga mu ishuri eh ganatsinda naranatsindaga pe ariko byagera nka saa 10 nkabasohotse mu ishuri nkabangiye ku rusengero kwa ko twagomba gucomeka ibyuma kugira ngo amateraniro abe hanyuma ego nibwo buzima nabayemo iyo myaka itanu hamaze ibutare yarampinduye impinduro wundi w'uyu munsi ntabwo ari ibintu byafashe ijoro rimwe cyangwa umunsi umwe byafashe imyaka itanu utarabaye muri ubwo buzima ushobora gukeka ko ubwo buzima butari busamaje cyangwa ko bwari ubuzima butaryoshye to be honest it was so fun byari ubuzima bwiza njya nkumbura ubuzima twabaga mu butare n'ubu ngubu ndabukumbura pe kako bwari ubuzima bw'ikivandimwe twabanaga n'abandi bavandimwe twahuriye aho ngaho twabaga nk'uko wumva njye nabaga ndi muri ibyo bintu byinshi hari n'abandi twabaga tubiri turi kumwe nabo babirimo ayo majoro tukayatahana si twagiye muri veye tugataha izo veye duseka saa sita z'ijoro nane saa kumi n'imwe za mu gitondo tuvuye gusenga tugataha n'abantu bavuye muri boite turi bazima dufite imbaraga turi guseka bo bari kugwa hasi bisebetse ariko nyine twe tunezerewe ntabwo twari dukeneye ibintu byinshi pe iyo twahuraga mu cyumba cy'umwe muri twebwe hari icyayi n'umugati twashoboraga gutarama hejuru y'icyayi n'umugati tukagera saa sita z'ijoro tumeze neza nta kintu tubuze bwari ubuzima bwiza kugeza n'uyu munsi ndabikumbura ubwo buzima bw'umunyeshuri ewe bagama anasengera amasomo yigaga kandi akabona Imana imuba hafi cyane hari umunsi twakoze ikizame nicaye muri lokali mbona ibintu batubajije nta gitekerezo na kimwe mbifiteho pe kakundi usoma ibibazo kanyura mu bibazo nari umunyeshuri si ubuzima bwanjye bwose bwari ku kwiga no kurera Imana nta kindi so nicaye ndi kureba ibizame ikibazo cya mbere cya kabiri cya gatatu ntereka ikaramu hasi nyuzamo amaso mbona abandi bantu bose bameze gutya bari gukora ndasenga navuga Mana ibi bintu iki ngiki kirananiye tu ntangira kureba nagarutse gukora bahita gukora imihindo kugaruka gukora deuxième session imvura iri kugwa mu kwa cumi na kumwe ndavuga ati Mana mfasha so ndabyibuka ndikora ndi gusubiza ikibazo kwa kundi urazi iyo ufite igitekerezo mu mutwe utangiye kucyandika natangiye mfite igitekerezo kimwe nagiye kurangiza page mfite ikindi gitekerezo natangiranye na kutsiko igitekerezo natangiranye ndi kwandika was wrong bacyo ndangije nicyo I was so certain nari mbizi neza ko igisubizo nagisubije neza kandi ntago nari mbizi pe ntago nari nzi ibintu ndi kwandika ndandika tu nakomeza nandika ibitekerezo bikajya biza nkabyandika umwanya nari nasize ko nari nagisimbutse icyo kibazo ko numvaga nakize ayo umwanya mbana mutoya icyo kizame nsohokamo nezerewe nejejwe
nejejwe n'ukuntu ngikoze ni ntabizi abantu bose basoka bari guseka baseka kobera ko byabanani seka soka ndi guseka kobera ko cyari gitangaza it was a miracle iyo myaka yose nuko yayize aho umwanya imana kandi imana nayo imubere yo kwizerwa maze arangiza kwiga afite distinction ibyo kandi yabibagamo agakina no mu ikipe y'ikigo ya rugby ubundi agakunda kureba na filme muri auditorium ndetse rimwe na rimwe akanareba imipira itandukanye yakundaga kubera ku bibuga bya kaminuza gusa muri byose umurimo w'Imana wazaga imbere ku buryo yabaga afite umukino agomba gukina bikagongana n'umurimo w'Imana buri gihe yitagamo umurimo w'Imana arangije amashuri rero ikibazo cya mbere yahuye nacyo nuko nta kazi kajyanye n'ibyo yize kapfaga kuboneka muri iyo minsi we na bagenzi be bari mu bihe byo gusenga maze Imana imuha ijambo ryahinduye ubuzima bwe kugeza n'uyu munsi turicara nani Imana impa ijambo muri mu gitabo cya Yobu of all books in the Bible Imana impa ijambo mu gitabo cya Yobu ari ubuzima bwanjye bwatangiye guhinduka reka nze ngusomere wumve ukuntu ivuga so ni muri Yobu 22 kuva ku murongo wa 21 saravuga ngo noneho yizuze nayo ubona amahoro so yizuze n'Imana ubona amahoro ubwo nibwo ibyiza bizakuzaho ndakwinginze wemera amategeko ava mu kanwa kayo n'amagambo yayo yashyire mu mutima wawe nugarukira ushobora byose ugashyira gukiranirwa kure y'urugo rwawe uzakomera mu murongo wa 24 niwo nkozeho cyane so ute ubutunzi bwawe mu mukungugu n'izahabu yawe uhite mu mabuye yo mu masumo maze ishobora byose izakubera umutunzi izakubera n'ifeza y'igiciro cyinshi nibwo uzishimira ishobora byose ukerekeza amaso yawe ku Mana uzayisaba izakumvira kandi uzahigura imihigo yawe irakomeza igakomeza so ndi gusenga numva Imana irambwiye urabizi n'ibindi zana zira diplome zawe nkwereke so numva ubutunzi bavuga ahangaha ubwo butunzi nari mfite igihe ari ubwo bumenyi nari mfite bwa biotechnology iyo diplome nari mfite ko nicyo kintu twasabishaga akazi numva Imana iri kumbwira bizane nkwereke tubijugunye comme ça njyewe nzakubera ubutunzi njyewe nzakubera izahabu n'ifeza icyo uzasaba nzacyumva oh it was birangora cyane urumva kuva iyo myaka ingahe yose y'amashuri none Imana ikambwira ngo bizane tubibiki ntitubijugunye basi tubibiki ku ruhande ntuzongere kubikenera oh byari ibintu bigoye cyane numva Imana nyine ibintu birakomeye so ako mba ndabyumvishe neza nari mbizi neza ko ryari ijambo Imana yampaye nari mbizi ntashidikanya yego nyine byarangoraga kubyemera nari mbizi ko ari Imana yabivuze kuva uwo munsi kugeza uyu munsi ntabwo nakoze ahantu henshi ariko na hamwe ndaplayinga akazi so uvuge ngo mfashe diplome yanjye ngo ngiye kuyaplayinga akazi actually n'igihe nageze ndayishaka ndayibusha yarataka nyuma y'akabati yari diplome ya secondaire niyo yarataka ya kaminuza nkiyifite sorry ndabicuritse mbikubwira ko ahantu azibitse nkiva ku ishuri n'umungubu niho zikiri ntabwo nzikurayo nta kintu zimariye nyuma yaho nagerageje ku applyinga amashuri akora masters na plans na PhD byose bikanga mfite amanota mfite ubushobozi nshobora gusaba scholarship n'abandi bose bishoboka pe byose biranga kugeza aho navuze turabizi ntabwo nzongera ndabihagarika completely ndabihagarika burundu so iyo ubyumva gutyo ushobora kumva ari ibintu bigoye ariko ubungubu ntabwo bikingora ariko kera byarangoye byarangoye ko numva yari Imana iri kumbwira ndabizi ufite ibingibi ariko ngwino dukore umurimo ngwino dukore ministry
dukore umurimo w'Imana. Kuva icyo gihe mu mwaka wa 2012 yakoze mu murimo w'Imana wo gufasha abatishoboye. Akora kandi no mu itorero rya New Life Bible Church, ari naho agikora n'uyu munsi nk'umuyobozi wo kuramya no guhimbaza Imana. Akora kandi nk'umukorera bushake muri Prayer House. Ibyo akoramo kandi bikaba byaratumye agira ubumenyi bwinshi mu bijyanye n'ubuhanzi, ku buryo ashobora kugira ikintu runaka akora ku ruhande kikamwinjiriza ariko bidaturutse kuri diplome yigiye. Sinzi igihe bizarangirira, sinzi igihe iyo contrat n'Imana izarangirira. So far ubutunzi bwanjye bwabaye Imana. Haleluya! Inkuru rero mwayikurikiye, inkuru y'urukundo na Kristo y'uyu mugabo ukorera Imana kandi yarabihisemo, Imana aramuhamagaye. Nubwo twiyumviye inkuru ye twumvaga ko hari hatari ready cyangwa atategura atatekerezaga kuko Imana igiye kubigenza ariko yashaka kubikora, ariko uyu munsi anezerewe gukorera Imana, ahesha abantu benshi umugisha. Brice, muri iyi nkuru ni iki kintu ushaka ko dutindaho muri aka kanya? Ndabizi ko n'abadukurikiye hari ibiri kubashotora, hari ibirimo kubira muri we cyangwa se byabigishije bikabakora no ku mutima, ariko ndashaka kugira ngo numve wowe urashaka ko dutinda aka kanya. Ahantu numva rero natinda, ubundi nari kuhaguheraho nuko wowe byarangiye ibyawe cyangwa tuzakomeza tubivuga, ariko hari ahantu mwenda gusa riza umuntu tuzi wari uzi ubwenge wari ugize iki, ariko ubu wihaye Imana ku buryo biza kuba ari ahandi wari kuba witwa n'umubikira. Ariko igihari kimwe nuko nale nawe ibyo nawe byamubayeho. Ni ukuvuga ngo ni umuntu yarangije kaminuza, yarize, arasobanutse, ariko kumva ko akorera Imana full time, icyo twitwa full time. Ni ikintu kiba gitangaje ku buryo ngira ngo murabyumvira naho avuga nk'umubyeyi we yahuraga n'abana akababwira ati ese nta kazi mwambonera ku mwana wanjye ko yicaye kandi umwana we akamuhise kunkura mfite umurimo nkuri iki kigaragaza ko nkura. So icyo kibazo rero kirahari ku bantu na n'ubu abantu bashobora bavuga ati bariya ni ibigoryi, iki si ubugoryi. Si ukuvuga ngo abantu babuze ubwenge, ahubwo nuko ibyo dukora tubiha agaciro kandi turabikunze, kandi ishishikariza n'abandi mutarafata icyemezo ariko mwarumvise icyo Imana ivugana namwe. Ntimurebe ibyo abandi bavuga, mwe mwumve icyo Imana ivuga. Aho niho numvaga cyane, kuko kuba umuntu yahitamo gukorera Imana atari n'ibintu ahereye mu bwana, kuko hari abantu baba bakiri bato bakavuga ngo nzakorera Imana, ariko kuba none wigiye cyagira wari ufite ambisiyo cyangwa inzozi nyinshi ushaka kugeraho, ukabona Imana iguhinduriye umurongo ikakubwira ati zana ubwo butunzi bwawe tubushyire mu mukungugu. Hariho abantu benshi bahagera bagatsindwa, ariko Imana yabigushoboje ntucike intege, kuko byanze bikunze ntabwo urwo rugendo rworoha, harimo ibibazo ugenda uhuriramo nabyo muri urwo rugendo. Ariko wowe ndashaka kuvugana n'umuntu noneho uzi ko Imana hari icyo imuhamagarira gukora, hariho ubutunzi Imana igushaka wo kuwushyira mu mukungugu, ariko ukavuga ngo ntabwo nabikora, nabigenza gute? Ubuse abantu bazavuga iki? Kenshi aho turatinda abantu bazatekereza ngo iki? Abantu twiganye bageze aha, abakobwa tungana barashatse bimeze gutya na gutya na gutya. So ndashaka kukubwira ngo Imana niba hari icyo yakuvuzeho, hari icyo yavuganye nawe ushaka kuguhamagara, iguhamagara. Wowe ntutekereze ko Imana izigera ihindura mind yayo, ntabwo Imana izisubira. Nibuka iriya nkuru yo muri Yona, ukuntu Yona nawe yanze kumvira icyo Imana yamubwiraga, ariko amaze no kwisanga mu nda y'urufi, ntabwo Imana yigeze ihindura amubwire ngo no ngiye kohereza ahandi hantu, narongiye mwohereza n'ubundi hehe, aho yari yamutumye i Nineve. So rero nawe sinzi exactement aho uri mu rugendo rwawe n'Imana, ariko numvise icyo kintu cyo kuba hari ubutunzi tujya tumundira noneho n'ababyeyi cyangwa se abantu, cyane cyane ko ababyeyi bacu nawe wenda se n'unisegura, kuko wenda n'umubyeyi wanjye ashobora kuzabona ikiganiro akavuga ati ariko umukobwa wanjye buriya koko ari mu maki ko yize na muri amashuri mvunika ngira gute mama, rwose ndagukunda kandi nkunda n'Imana yakumpaye, ariko igihe kirageze ngo nkorere Imana. Ndabeshya niko bimeze, hari n'abandi igihe cyasohoreyeho, kandi gukorera Imana si no kujya kuri televiziyo gusa cyangwa hari ikintu umuntu babizi neza ko Imana yamuhamagaye, ariko tukiri aho none ku muntu na none hari abandi babyihishamo kubera ubunebwe bwo gukora ibindi bakavuga ati bimeze gutya, aho ho bimeze gutya. Urakoze cyane, abo nabo ntabwo ari utugendane. Wowe muntu urimo kwigenda kwihishahisha muntu by'Imana ushaka amara muko n'amaronko, ariko mu by'ukuri nta n'umuhamagaro ukuriho cyangwa se atari nabyo bintu uhamagarirwa gukora, ariko kubera ko gusa ushaka amaronko urimo urata igihe, urimo urangiza umwanya wawe, urimo urangiza n'umwanya w'abandi, kandi buryo si ugira ngo wabeshya n'abantu. Hari igihe wabibwira ko uri kubeshya abantu, ariko ari wowe wibeshya, kuko abantu barabireba bakabibona. Iyo uri mu bintu bitari ibyawe biba bigaragara. Iyo umuntu ari mu bintu bigiye uramureba ukabona ko ari mu bintu bye. Abantu bajya baduhamagara bakatubwira iby'ikiganiro dukora, ntabwo ari uko twigeze dukora amahugurwa ahambaye ku bakora ikiganiro, ariko kubera ko umuhamagaro w'Imana uri ku buzima bwacu kugira ngo tuvuge gukomera kwayo, twerekane urukundo rwayo,
nyine biraba bikagenda uko byagakwiye kugenda kuko hari umuhamagaro so rero umuntu birimo akaba ahagaze ahantu kubera ubunebwe cyangwa se kwishakira amaronko oya rwose nagucinye nkakubwira ngo shaka imana ushaka umugambi wawe kuzima bwawe kuko nibwo utazigera wicuza ikiri gukora amen amen so rero niba ushaka ko wimika Kristo ndagira ngo usengane nanjye iri sengesho uvuge ngo data wera gushimiye kwa nkunze kandi ni umusuka ukinkunda gushimiye umwana wawe Yesu Kristo wapfuye ku bwanjye uyu munsi ndamwimitse nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwanjye kuhera uyu munsi mbaye uwawe nguhaye umutima wanjye wose ngwino uganze ngwino utegeke uyobora ubuzima bwanjye bwose kugeza igihe nzahurira nawe amaso ku yandi amen niba usenze isengesho imana igumugisha mwinshi twandikira ubitubwire ko wasenze isengesho twandikiye kuri nimero uri kubona hano hanyuma tuzakoherereza impano ntoya y'agatabo kagufasha gukurikira imana muri urugendo utangiye kandi ntabwo uzabyicuza hanyuma kandi winjire mu muryango mugari w'abana b'Imana hari amatorero hirya no hino ushakisha ahantu barizwa nk'umukristo uzahakurire ushaka abakristo ubona koko babikomeyemo atari bamwe bajenjeka hanyuma usenga Imana wahabwa umugisha witwe nawe umwana w'Imana Imana iguha umugisha mwinshi lafta murakoze cyane rero bakurikirano hato hato ariko Bruce ajya ngo dusoza twibutse abantu yuko gukorera Imana nta nubwo ari ukuvuga ijambo ryayo gusa nta nubwo ari ukubwiriza cyangwa kuririmba gusa wakorera Imana no mu bitaro wakorera Imana no kuri kamera buriya Fefe nawe uri kudufata amashusho nawe ari gukorera Imana muri uyu mwanya wakorera Imana ahantu hatandukanye ariko icyo tugusaba kwibuka no kuzirikana nuko utari bube mu bintu kwera ko gusa wabyihitiyemo ahubwo ushaka kumenya ngo ikimana igushaka ni iki cyane no gusanga ari ubucuruzi runaka njya mbivuga ariko ari ubwo bucuruzi buzahesha Imana icyubahiro icyo dukora cyose gihesha Imana icyubahiro ariko kandi Bruce nta muntu nanone kuko hari igihe tubikwepa ukumva ko kuvuga Imana ari ijya abapasiteri gusa n'abavuga ubutumwa oya buri mukristo wese niba utwumvira umukristo bwira n'abaturanyi bwira nabo mukorana ku kazi ariko Kristo yamamare niba ari cyo nasoza tuvuga njye nkunda gukoresha ijambo rivuga ngo hagarara aho Imana igushaka kuko akenshi niba igushaka mu bucuruzi urakorera Imana mu bucuruzi niba igushaka mu biki aho wowe gusa hagarara uhamanya n'Imana ko ari higushaka amen kandi niwahagarara uhagarare mu buryo butaza n'igitutsi ku izina ry'Imana amen amen niko kuri amen murakoze rero badukurikiye naho ubutaha tuzasubira shalom shalom